Niki ndaterura ndirimba guzani sinjya gushimba ako karirimbo nako ntuye aba dukikije bamaze kubona diplome zabo nyakubahwa mushyitsi mukuru muri iyi mihango bayobozi ba Utab mu nzego zose bashyitsi bahire baje batumirwa bacu baje guhimbaza ibi birori ndabifuriza kugubwa neza muri Utab kandi mbashimira ko mwitabiriye ubutumire bwacu kanshimire kandi nifurize ishya n'ihirwe abanyeshuri bashoje mu byiciro bitandukanye mbashimire umurava n'umuhate bakoranye kugira ngo bagere kuri iyi ntera nkaba mbifuriza kandi umunsi mwiza mbasabe guha agaciro umusaruro bavanye muri Utab bihangira imirimo bakorera igihugu cyacu mu buryo bunoze kandi buhuje n'indangagaciro bakuye muri Utab bana bacu nagira ngo mbatume muzatubera abavugizi beza bavugizi ba Utab bavugizi babagejeje kuri iyi ntera muri sosiyete mugiye gukoreramo maze uburere n'ubumenyi mukuye muri Utab buzahe igihugu cyacu gutera imbere n'imiryango muvukamo batumirwa bacu nagira ngo nibutse ko kaminuza itanze impamyabushobozi ku nshuro ya 12 yatangiye mu 2003 yemerwa ku mugaragaro mu 2006 itangirwa kwitwa Utab mu 2015 ubu rero ibaye ubukombe ni ishema ryacu ni ishema rya gicumbi ni ishema ry'igihugu cyacu nkaba nshimira rero abagize uruhare bose mu ishingwa ry'iyi kaminuza ndavuga Adeb ishyirahamwe bari bagamije amajyambere ya Byumba icyahoze ari prefecture ya Byumba ubu rero twavuga intara y'amajyaruguru nkabashimira kandi n'umuryango Utab ukomeza kureberera iyi kaminuza kugira ngo itere imbere kandi ikomeze kwesa imihigo mwarakoze murakarama reka nshimire ku buryo bwihariye nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame waduteye inkunga yo gutangiza iyi kaminuza y'ikoranabuhanga n'ubugeni ya Byumba ku bari bahari muribuka ko yaduteye ingabo mu bitugu kugira ngo
dutunganye amazu iyi kaminuza yatangiriyemo ndetse n'ibikoresho by'ibanze. Reka nshimire kandi na Minisiteri y'Uburezi n'Inama Nkuru y'Igihugu ishinzwe amashuri makuru HEC uburyo bakomeje kudufasha no kutuba hafi kugira ngo tugere kuri ibi ngibi twishimira. Ndashimira kandi abarezi n'abakozi ba Itabu bitanga batizigama kugira ngo tugire kaminuza nzima isarura imbuto nziza nk'uyu munsi. Dutewe ishema rero kubera impamyabumenyi bahaye iri tsinda ritubutse uyu munsi 788 ngira ngo. Kandi nibutse wenda n'abandi bakitanga uko dushaka ngo bitangire uburezi uko bikwiye, abo ngabo bikubita agashyi bitihise bigizweyo. Umukozi wese udatanga umusaruro cyangwa ngo acunge cyangwa se ucunga nabi ibyo ashinzwe ndetse bamubwira akivumbura, uwo nguwo ntabwo akenewe, uwo nguwo yica uburezi muri Itabu, uwo nguwo ntakwiye kuba wa Itabu. Nkaba rero nsaba abayobozi b'iyi kaminuza, nkabasaba n'abadufasha mu buryo bunyuranye gukomeza kwitangira umurimo bashinzwe, ndetse mbasabe no kwamurura ibyonnyi bituma uburezi n'iterambere rya Itabu bitagenda uko twifuza. Twese rero nk'abitsamuye dukomeze guterwa ishema no gutanga umusanzu ku gihugu cyacu dukunda iyi kaminuza kandi tuyiba hafi aho idukeneye, maze tugire uruhare mu bikorwa by'iterambere byatangiye kandi bigikomeza. Uyu munsi kandi nishimiye kubabwira ko ntewe ishema n'iyi kaminuza nagize uruhare rwo gutangiza, ikaba igeze kuri uyu musaruro tubonye. Nababwira ko ndi mu gihe cyo gusoza uwo murimo nari nshinzwe nkasimburwa n'uwa nsimbuye mu buyobozi bwa diyosezi. Ubwo rero umwaka utaha wenda ntabwo nzaba ndi kumwe namwe muri ibi birori, nkaba nishimiye rero umusaruro twagezeho, uyu munsi ukaba ugaragara. Mu gusoza iri jambo ndongera gushimira abatumirwa bacu, nkabashimira n'umushyitsi mukuru muri ibi birori uhagarariye gavana, uburyo mwitangiye ubutumire bwacu kandi mukaba mwaduteye ishema muri ibi birori. Ndifuriza rero abanyeshuri, ababyeyi n'abavandimwe baba bamaze kubona impamyabumenyi n'impamyabushobozi gukomeza gutera imbere no kugira ibirori byiza by'uyu munsi. Murakoze, murakarama,
mbifurije kujya amahoro y'Imana. Nkaba rero nsaba umushyitsi mukuru muri ibi birori kuza kudusozereza aduha ubutumwa yaduteguriye.